Ngarura wifi mbyuke wa kabiri. Ikindi cya kabiri, wowe ko ntabwo uri umugabo ngo uzandongora unshyire amago. Kubera icyo ukunda kunyangisha aba boyfriend wanjye? Icyo nicyo cya kabiri cyakubaza. Ikindi cya gatatu, ka tubanze turirimbe. Muvuge ko ngiye kuririmba kandi nasaraye, inda imvugisha ijoro ryose, ntabwo naryamye, ntabwo naruhutse, urumva? Ariko ndashimira Imana inandukanye n'iranda natayikubise ivide ry'umutwe. Ubu tuvugana mba ndi kuri polisi, urumva? Mba ndi kuri polisi, chérie, mba ndi kuri polisi. Uzi impamvu natagiye kuri polisi se? Kubera Yesu. Naguze Bibiliya, ijambo ry'Imana ryambwiye ati: "Wowe emera uhure n'iki kigeragezo, sohoka wigendere." Iyi ndaya ndayibwira ati: "Se wahetse nkizingira imyenda yanjye, kunyirukanye nifite ibitotsi, inshuti zanjye?" Ubu urumva ngenda umusitari, murankunda. Iyo naje i Kigali abantu baza kunsura. Jessica, zamuka hano nkubwire urwo muhe narwo ruva gusenya inda. Iminsi 3, 700,000 nazanye i Kigali irabirira bimaze, nyigura amapira, amakoka, amasomba, amanyama. Ubu nsigaye 170,000. Dupfuye ko ngo nanze kuyigurira wifi y'35,000. Niko wakabiwe, njye nabuze aho inzu nkugurira wifi ubundi. Okay, twagiye. Uramfasha ngo unafashe. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, ribamara imibabaro rikabatinyura, ribamara we, ribamara imibabaro rikabatinyura. Ayo ngo umutima ukomeretse, uwo nguwo ni niryo riwukiza. Ngo ushonje nawe, ushonje rirawuhaza, riruhururushye. Ushonje nawe, ushonje rirawuhaza, riruhururushye. Niryo ngabo yanjye nziza, ihora inkingi. Ayimo n'urutare we, n'urutare nugamaho, n'inzu yanyita yo y'urutare we, n'urutare nugamaho, ayimo inzu yanyita icyo iki. Turakomereza he? Nanone uko mbishoboye. Bisomye nanone. Ntabyo mbisomye, ngenda yize. Oya, ntabwo nsimbutse. Oya, hindura. Hindura. Ni Hindura. uguhindura, mureke duhindure. Hano hari kandi Yesu akora Twagiye. ukuri. Baretse gato, baretse. Aho ngaho kuri Oya, duhere hano. Uri hehe? Ngwino duhere hano ku gitero cya gatatu, sibyo? Niryo ngabo yanjye nziza, ihora inkingira, urutare we, n'urutare nubakaho, inzu yanjye itagwa, n'urutare we, n'urutare nubakaho, harimo inzu yanjye itagwa. Umutambyi, uri umutambyi nemera, n'umwami untegeka, n'umugiki, n'umungeri ujyandagira, n'inshuti nize ayibona umukirwa se, n'umugeri ujyandagira, n'inshuti nizera. Ni wowe, ni wowe bugingo bwanjye, kandi muri wowe niwo nsiga, niwo nsiganirwa Yesu, kandi uri n'inzira. Niwo nsiganirwa, niwo nsiganirwa Yesu, kandi uri n'inzira. Ayibo, ayibo. Nuko ndasaba wemere ishimwe ngushima, nubwo nabasha kuvuga ibiki ibigukwere, nubwo nabasha kuvuga. Ibidukwiriye. Ayibo, ayibo. Yesu ubwo, Yesu ubwo nzakwirebera ukwiri mu ijuru, nibwo nzajya ngusingiza uko we uko bikwiriye. Haleluya. Nibwo nzajya Yewe, nibwo nzajya ngusingiza hano, ngwino hano, ngwino hano. uko bikwiriye. Ayibonga, uri Imana, uri Imana. Ntabwo turarangiza. Uri Imana. Uko tugeze ku gitero cya munani. Nano.